kibazo turavuga ko twuzuye Mwuka Wera ariko tukabivanga n'ibyo Mwuka Wera yanga. Nta Mwuka Wera uhari, Mwuka Wera yarahunze kera. Imana ishimwe. Igihe cyose uzabona uri kunyuranya n'icyo Mwuka Wera, nta Mwuka Wera ukuri, usigaranye pirate. Uri kwipirata gusa ngo tumenye ko cyuzura Mwuka Wera ariko ntawe uhari. Kubera iki? Wamuhungishije ingeso mbi. Imana ishimwe. Reka ngera dusomere. Ni gusoza batwigishije kuva byari mwarabyize ejo uyu munsi, niba utumvisha ubwo singeje gukumvisha. Ibyakozwe n'intumwa 3 dusomere rimwe kugeza kuri 7 wihuse. Ndi gucamo ngo dusenge Imana. Ibyakozwe n'intumwa 3 rimwe kugeza kuri 7. Habuze ngo Petero na Yohana barazamuka baje mu rusengero mu gihe cyo gusenga aricyo cya saa 9. Hariho umuntu wavutse aremaye ibirenge, yarembaga agashirwa ku irembo ry'urusengero ryitwa Byiza kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero. Abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero, arabasaba ngo bamuhe. Petero na Yohana baramutumbira. Petero aramubwira ati uturebe, abitaho agira ngo hari icyo bagiye kumuha. Petero aramubwira ati ifeza n'izahabu ntabwo dufite, ahubwo icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, haguruka ugende. 7. Habuze ngo mazi amufata ukuboko kw'iburyo aramuhagurutsa, uwo mwanya ibirenge bye n'ubugomambari birakomera. Amen. Imana ishimwe. Haleluya, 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 haleluya. Bamaze kuzura Mwuka Wera, bamaze kwambara imbaraga, yadusomeye ngo icyo akora muzaba abagabo. Umwuka Wera niyabamanukira, y'Umwuka Wera ari muri wowe umugabo. Haleluya. Petero na Yohana rero bari bafite isaha buri gihe bazamukamo gusenga, ariko bari bamaze kwakira Mwuka Wera. Nyuma yo kwakira Mwuka Wera rero utangira gukora ibikorwa bya Mwuka Wera. Mana ishimwe. Iyo bamaze kwakira Mwuka Wera, nakubwiye ngo ntabwo ukikoresha ibyari nabo yawe ubihindura igihombo kuba kuzura Mwuka Wera. Petero na Yohana bamaze kuzura Mwuka Wera barizamukira bajya kuri irembo ryitwa Ryiza, bahasanga ikirema cyari cyarabimenyere, yari yaramenyere kuje wese yinjira mu gusenga amusigira tembo. Haleluya. Yari yarabigize akamenyero, ariko Petero na Yohana kuri wa Mwuka bari bamaze kugabana, baravuga ngo batukubwire wa mugabo nta kindi dufite uretse Mwuka Wera, ni wowe wenyine dufite. Haleluya. Baravuga ngo ifeza n'izahabu ibyo turi kudushakaho, ibyo wamenyereye ntabyo, ariko icyo dufite tugiye kukiguha. Haleluya. Baravuga ati dutumbire, uturebe, utwitegereze, icyo dufite uraza kukibona. Mana ishimwe. Iyo dufite Mwuka Wera ntabwo twita ko gahunda yashize, iyo nayo dufite, ariko dufite imbaraga zihindura ibintu. Haleluya. Dufite imbaraga zishobora guhamagara stoke mu buryo bw'umwuka. Utari ufite kawungu uyu munsi, ejo ugasanga stoke yuzuyemo umuceri n'amata n'ibindi, kubera iki? Mwuka Wera. Haleluya. Petero na Yohana baravuga ati nta kindi, ariko icyo dufite tugiye kukiguha, dutumbire, turebe, twitegereze. Haleluya. Barangije barategeka muri za mbaraga bari bafite, baravuga ngo mu izina rya Yesu Kristo bamuzima. Haleluya. Mu bubabare butangira kugenda neza, twatuguru twari twararemaye dutangira gukomera. Arahaguruka baravuga ati rero wicara gusaba tenibo ugasaba 20 abandi ntibaziguhe bakagucira mu maso, ubwo ubaye muzima ngaho ugenda ujye kwikorera. Mana ishimwe. Haleluya. Mwuka Wera ajyanye n'ibyari bitariho bikabaho. Mwuka Wera ajya ahindura ikirere. Mwuka Wera ashobora kuguterura hano akakwicaza muri Canada udaciye muri UN kubera Mwuka Wera. Mana ishimwe. Ese murabyizeye ko byashoboka? Haleluya. Birashoboka cyane kubera Mwuka Wera. Haleluya. Mwuka Wera yigeze anereka muri Aziya, nta n'igiceri natanze icumi rya ntabyo natanze, nisanga viza yaje, nisanga indege yaje kubera Mwuka Wera. Mwuka Wera abwiye ngo itegure, hari viza nzanye kubera Mwuka Wera. Ntajyanywe na data wacu, ntajyanywe na masenge, Mwuka Wera ajya ashyiraho icyerekezo. Amen. Haleluya. Dusome aho tugiye gusoreza tugasenga.
Zaburi 84 5-7. Nababwiye ngo ngeje gusenga mukozi Imana yatwije pe, kandi ni muri abyoreshe muzatubwire tugaruke no muri Jerusalem tuzaza ndahazi. Ari umunsi naje nabangira abakunzi naho tuzaza tubabwire Mwuka Wera nicyo kintu dufite cyonyine nta kindi. Zaburi 84 5-7. haravuze ngo hahirwa aba mu nzu yawe babasha kugushima udasiba. Hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Hahirwa abafite umutima inzira zigana Siyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, bagindura ahantu h'amasoko. Imvura y'umuhindo icyambika imigisha. Amen. Ijambo riratubwiye ngo hahirwa abantu bafite gusa izo mbaraga muri bo. Hahirwa abantu bafite inzira z'igisiyo mu mitima yabo. Abo ngabo rero bamaze kuzura Mwuka Wera, abo bamaze kwemerera Mwuka Wera agakorera muri bo, ngo niyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka. Ngo bahindura ahantu h'amasoko. Abafite Mwuka Wera bonyine bashobora guhindura ibintu. Ngimvura y'umugisha, icyo gikombe cyitwa Baka ihita icyambika umugisha. Haleluya. Ese ufite Mwuka Wera? Haleluya. Niki gituma urira kandi ufite Mwuka Wera? Iyo bageze mu gikombe cyitwa Baka, iyo bageze mu gikombe cy'ibigeragezo, iyo bageze aho bikomeye, bo babasha kuhahindura ahantu h'amasoko. Bo babasha cya gikombe cy'umubabaro kucyambika umugisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Abafite inzira z'igisiyoni mu mitima yabo, Mana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ariko dufite Mwuka Wera. Mana ihabwe icyubahiro. Tugiye gusenga. Ndashoje, sinjya nenda. Ndashoje, tugiye gusenga Imana. Ariko ndagira ngo mubwire ko emera Mwuka Wera akorere muri wowe. Nugera mu gikombe cyitwa Baka, uzahindura ahantu h'amasoko. Haleluya, haleluya. Imana yategetse Ezekiel iramubwira ngo genda ujye mu gikombe kiriya cyuzuye amagufa yumye, uhanurira ariya magufa. Ngo atangiye guhanura gusa, Mwuka Wera ajya atuma ibyumye byongera kubaho. Mwuka Wera ajya atuma amagufa yatatana, igufwa ryiruka rigasanga iryaryo. Haleluya, kubera Mwuka Wera gusa. Haleluya, haleluya. Ariko ikibazo, tumenyereye Mwuka Wera, tumenyereye ibintu by'Imana. Ibi bintu ntibimenyerwa, nubimenyerwa uzabibamo nk'umunyete. Ariko numenya ko Mwuka Wera yicaye muri wo yahindura ibintu, uzamushaka. Hari umuntu ujya ukora amasengesho ngo abone Mwuka Wera ati dusigaye dukora amasengesho tukiriza ngo tujye muri Amerika, ariko gukora amasengesho ngo Mana nyuzuza Mwuka Wera byarakamye. Muhaguruke dusenge. Haleluya. Tugiye gusenga Imana. Munyemerere mu minota mike cyane, nk'ibiri, dusengemo Imana. Ntabwo nanjye nayirangije ndabizi. Amen. Haleluya, haleluya. Abantu barasa n'abarushye, ngira ngo ni Pentecote, ariko munyemerere muzure Mwuka Wera. Amen. Iwacu mu gitondo abantu buzuye Mwuka Wera, kubacecekesha biratunanira. Noneho tugafunga amateraniro basigara bivugana.
Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Tugiye gusenga munyemerere abayumbe bacu bavuze. Muze hano dusenge Imana. Yongereho zawadi wacu na pasi. Muze hano dusenge. Mubahe mikoro. Ari hehe wa muzaifu wanjye agiye gufata abana. Ariko umunyembaraga. Tebuka ihute. Savane inshuti yanjye ntabwo yababara. Tubiziranye. Munangire mikoro kuri aba bayumbe. Nta wundi usigaye wumva dushaka gusenga. Batubwiye ngo bamaze kuzura abantu batangiye kuvuga mu ndimi. Tugiye gusenga mu ndimi gusa. Yes. Tugiye gusenga mu ndimi duhamagare Mwuka Wera. Hallelujah. Niba ukeneye kuwakira uwakira, niba utabikeneye wirorerere. N'ubundi nahise azanira agaruka hari abataramwemera, hari n'abatarabyumva. Rero nawe ukeneye Mwuka Wera uwuzure, niba ubishoboye va mu ntebe iminota 2 yonyine. Tugiye gusenga ubwire Imana ngo Mana mbabarira umpe Mwuka Wera. Ndakwinginze nyuzuza Mwuka Wera. Mwuka Wera uhindura ibintu. Thank you.
agiye ku maso cyane okuelele zale bona okuelele zende nene bona zale zende Mwuka w'Imana akoze ku bantu ku maso okuelele zale bona abantu bagiye kwerekwa netirelele zale wowe bagira umugisha bakandagiza ibirenge byawe hano byo gutangira kwerekwa tokele zale bona kalele zendere zale tokule zendere zale Mwuka w'Imana agiye kubemeza n'iby'ibyaha byanyu biraza guhagarara mbaraga z'Imana zimanukiye ku bugingo no ku buzima bwanyu tokele zale bona Mwuka w'Imana aje kubashoboza kunesha ibyaha tokele zale bona Mwuka w'Imana aje kubaneshesha telele zendere zale kuko ari mu majyana tokule zale bona detaye zendere zale hano muri itorero abantu bagiye kuzura umwuka wera tokule zendere zale bamwe muraza kuwuzura muryamye tokule zale bona abandi murabutokile zendere zale mu masengesho musenga mwuka wera araza kugura ku bugingo no ku buzima bwanyu tokule zale bona Pastor, igitabo turasenga mu mwuka uyu mukobwa yariko aranegana n'amajwi hari ikintu gishaka kuguruka muri we rikoshete riboza rekonde riboza uduha iminota ibiri gusa ku cyumweru cy'uburongo turaba pasiteri bagenzi